reka twinjire muri Tour du Rwanda nyirizina reka duhere ku ma ekipe azitabira Tour du Rwanda 2026 kugira ngo twinjire mu etape yego niziye ekipe zizitabira kubwo duheruka muri presentation twe dufite 16 nyuma yaho dutatumenya amakuru yuko arandi ma ekipe abiri yiyongereho twari tunategereje yego ngira ngo mwana amenye ko niyo kwara ko badusaba ari benshi hari gihe biba ngombwa yuko umwe avuga ati ari birananiye hakaba ari kuri waiting list tugata dusimbuza so ubu ngubu rero turacyafite amakipe n'ubundi hari n'ayaraje yego hari n'ayaraje update zose urazitubwira amakipe naya haba hageze ni bande so ubundi hageze ikipe yitwa Rembe Sofa niyo mu Budage yageze mu Rwanda Rembe Sofa ije bwa mbere ni yitwa Rembe Sofa yongeyeho ni ubu nyine niyo bamaze kwandika Sofa hageze Rembe yageze mu Rembe Sofa yitwa Rembe ni n'ubwa mbere yitabiriye Tour du Rwanda so dufite Eritrea yego dufite na ikipe yo muri Afrika ya West Africa Mix mwarayumvise ya kak ari naho turashaka kugira ngo tujye tuhageramo impact kwera cycling yari tarazamuka cyane so bariteranya ngira ngo ibihugu nka bitatu Cote d'Ivoire Burkina Faso na Cameroon exactly so dufite Benediction yo mu Rwanda dufite Bike Aid yo murayizi ko ari Ottawa dufite Istanbul team nawe n'ubwa mbere muri Turkey dufite Mada Pro Cycling team sibyo yego dufite Movistar muri Espagne irakomeye yego ni nayo irimo Tesfation abantu baramuye Tesfation wenda turabigeraho ko abantu bateje ikibazo bura Eritrea ituru ntabwo yabura byo ni gahunda kandi okay alright dufite actually ni Rembe Radnet ntabwo ari Rembe Sofa ni Rembe Radnet dufite Chenolo Pro Cycling team tukagira Localiza Mio Swift Pro Cycling team yego itabire bwa mbere dufite Maystars yacu ya Continental team mu Rwanda dufite NSN ya development team yego dufite Lotto Group 1 yo ntago ari ubwa mbere tuyibonye ni ikipe ikomeye ya Sudal Quick Step nayo turayimenyereye cyane bura nayo urabizi ko ari world kandi izana development yego dufite ikipe ya Ethiopia national team so dufite u Rwanda mukanyira natubwira abakinyi turaberebaho yego dufite Team Aman nayo ni continental irimo n'abakinyi b'abanyarwanda bajya bayikinira yego none tukagira na picnic izo nizo ekipe zizitabira nanjye rero kugira ngo mbyihutishe Tour du Rwanda 2026 izatangirirwa n'agace karekare Rukomo Rwamagana n'ubwa mbere kagiye kuba ko kazaguruka Rukomo gasoreze oya ni Rukomo Rwamagana ubundi kasorezaga Kayonza ariko duciye hano mu mujyi wa Kigali ni intera ya kilometero 174 agace ka kabiri kazaba kuwa mbere tariki 23 Nyamata Huye intera ya kilometero 135 bazaca Kibugabuga Ngeruka basohokera Nyanza agace ka gatatu kuwa kabiri kazahaguruka Huye gasoreze mu karere ka Rusizi baciye mu ishyamba intera kilometero 144 agace ka kane kazaba kuwa gatatu tariki 25 Karongi Rubavu intera kilometero 127 bivuze ko abahaguruka bazava Rusizi bari muri bus bahagurukire Karongi agace ka gatanu kazaba kuwa kane tariki 26 kazazenguruka mu karere ka Rubavu kazagirwa yego na intera kilometero 82 agace ka gatandatu kazaba kuwa gatanu tariki 27 Rubavu Musanze intera kilometero 84 agace ka karindwi kazaba kuwa gatandatu tariki 28 ni Musanze Kigali intera kilometero 147 hanyuma rero agace ka nyuma niko abanyakigali navuga ngo bazayizihirirwamo kazaba ku cyumweru tariki ya mbere kazenguruka umujyi wa Kigali intera kilometero 99 Bwana Valente ni hantu hazagora abakinyi muri izi etape 8 zose zizaba kuri inshuro ni hantu muri mukavuga muti ibintu birakaze urebye isiganwa urabizi ko aba riders bafite abakorero bafite profiles zitandukanye so arama etape arabera bamwe akazaba atabereye abandi ariko urumva nk'ingi itangira yacu ya Rukomo Rwamagana ni etape navuga y'aba sprinter ni haratambika by the way murabizi ko dufitemo akantu kaje nanone bwa mbere ka bonification so bonification rero nayo urumva izaza ije nanone gutsindagira
iriya etape. Bonification ni iki rero? Bonification ni iki? Nuvuga ngo murabizi ko hari ibihembo by'abasprinteri biba birimo hagati mu muhanda bitandukanye. Hari ahantu dushyira ko tuti ahantu mugiye kuharwanira uhagera wa mbere aratwara amanota. Ubu ngubu ntabwo ari gutwaza muri bonification, ntabwo azatwara amanota gusa, ahubwo tuzamwongerera n'amasegonda ku buryo kuri classification general classification nageraho ya masegonda tuzayakuraho kuri classification ye. Nuvuga ngo kuri icyo gihembo cyo hagati mu muhanda dufite etape ya Rukomo Rwamagana, etape ya Nyamata-Huye, ya gatatu ni ihari ni kuko ne 3 zibitambika. Yego ni harya ni yihe ni kanze nyikurebere muri criterium Rubavu ni Rubavu criterium. Sorry, thank you so much. criterium muri mujyanye n'ibyo kuzenguruka mu mujyi nabyo harimo bonification. So ibyo ayo manota rero barateranya ugasanga ni nk'amasegonda 10 bitewe n'uwabaye wa mbere kuko yegeranye ngira ngo undi ni 8 cyangwa 6 niba nibuka neza na 3 noneho bakaza kuyakora muri classification generale. Kandi murabizi ko aba sprinters akenshi bakunze kuba bahura n'ibibazo byuko baba begerana mu manota. Hari ubwo rero aza gutanga difference muri GC. Ubundi gufashira kugira ngo basobanukirwe neza hagati mu muhanda muri sprint wa mbere azegukana amasegonda 3, wa kabiri 2, wa gatatu isegonda 1. Ariko noneho mu gusoza basoje etape umuntu uzaba wa mbere azahita abona amasegonda 10 muri za etape 3 twavuga, wa kabiri abone 6, wa gatatu abone 3. Bisobanuye iki rero? Axel asoje akoresheje isaha kandi yegukanye ya masegonda yo mu muhanda niba yose yegukanye ubwo tuvuge yatwaye yanda 3 atwara ni 10 si 13 niba yegukanye usoje etape ukoresheje isaha bareta bakuramo ya masegonda 13 bavuge ko ukoresheje minota 50 na ibyo rero bireta gufasha ku bihe bya classement. Exactly. Urumva ni ikintu gikomeye rero ni etape rero igoye dutegereje. Njewe iyo ndeba etape ntago ushobora gutekereza ko ayigoye, ariko iki ntangaza cyayo nuko akenshi umuntu wayitwaraga namubonaga yatwaye na GC Total, umuntu agatwara Tour du Rwanda. Ne etape irangiriza Huye. Iyo etape ikunda kuntera ikibazo, sinzi amenye uko yubatse tanga amachance sinzi icyo gukirimo, ntago nabubwira technically ngo ndabyumva ikibamo, ariko uzarebe abantu benshi bayirangiza ari abambere. Kudusi yego bakudusi yegukanywe na Munyarwanda undi Munyafrika y'Epfo ninde yego n'umunyafrika y'Epfo nawe yaragiye nibyo rwose banatwara Tour du Rwanda. Ako kantu rero kakomeje kujya kampamagara, ariko gusa ndashaka kuzagana n'abatekinisiye bakampa amakuru impamvu ikomeye, kuko ngewe personally mbona nka ndebye physically uko geographically uko ahantu hateye nabona wenda nka kuva Musanze ugaca Base ukajya mu Gicumbi Rukomo ukazamuka Nyabugogo hano hantu ukarangiriza kuri stade. Ndavuga ira stade Nyamirambo by the way yarashize Kigali Pere yarashize kuri Pere noneho ari ubwa kariya karindwi havuga ni etape ishobora kuba yadetermine. Team Rwanda twamaze kumenya abakinyi batoranyijwe bagomba kuzakinira ikipe y'igihugu. Ubwo ndagira ngo nyisome kugira ngo itutubwira ubwo bamufitiye Eritrea buturuka. Abakinyi bazakinira Team Rwanda ni Shadrack Ufitimana, Etienne Tuyizere, Patrick Byukusenge, Shemu Nsengiyumva ndetse na Eric Nkundabera. Ngaba abakinyi bazatozwa n'umutoza Felix Sempoma afatanyije na Obed Ruvogera umukinyi ndetse na Theoneste Karasira. Iyi niyo Team Rwanda. Kuki Eritrea kuri inshuro urebye Eritrea iteje ikibazo Eritrea iteje ikibazo, ntabwo mvuga ngo iragira hari ibyo ifite natwe dufite. Kora urusibye bano usomye abahungu beza cyane ko nge ndeba urabona Patrick n'umusinia bura n'umukapitene mwiza gifite discipline n'umujyanama mwiza n'umurida mwiza kabisa n'umumenta w'abantu bana. Tukagiramo batatu bakiri munsi under 25 abana biguruka batangiye kuzamuka nabo nezera ko bazaba bakomeye cyane. Tuyizere na Shadrack ndetse na
na Nkundabera hanyuma tukagiramo n'undi uri in the middle umuhungu rwose utangiye gushya wa undi w'umugabo Shemu nkabona mbese ubundi ikipe y'u Rwanda iri balanced neza tukagira n'indi advantage ikomeye buriya iyo urebye ureba kuri muri kampi wacu dufiteyo andi makipe yacu ya continental team ari nayo advantage ndi kuvuga nashaka kuvuga kuri Eritrea dufiteyo abahungu bacu nabo bazadufasha mu by'ukuri kugira ngo bakorane ni mpamvu tubashyira hamwe no kugira ngo bagire iyo spirit bazagende bakorana ku buryo aho hazaba hari aba sprinters beza bazajya bafatanya bagahura noneho amakipe yose akaba yabyara umusaruro. Muri uyu munota umwe ndagira ngo tubwire kuri Eritrea rega ahanjye niho hazingiye kuko hari impamvu nyinshi ziri gutuma nyikubaza kuki Eritrea Eritrea iri ahantu hose mu makipe yose aya makipe yose yaje cyo nicyo nagira ngo tuganireho urajugunya ijisho ukabona Eritrea wajya ari ukabona Eritrea kandi ko ikipe ya Eritrea na yakiriye nka ikipe ibigenze bite ko mbona amakipe yose yazanye Eritrea so Eritrea it's a threat ni icyo gihugu cya mbere mu igare muri Afurika bazatanga akazi karahari kuri Eritrea ngira ngo urebye mu mazina mfite amazina hano y'amakipe urebye kubona ukabona ahantu hose abakinnyi barenga 16 kuko bike aid zabihari none urebe national team yabona no kuni doze ifite abakinnyi babiri batwaye Tour du Rwanda mu by'ukuri ni ikipe izabigoye mu masegonda se nka 20 iki kintu wabwira abanyarwanda abanyarwanda nababwira ko Tour du Rwanda ije nyine ari gitangaza n'ubwa mbere tujye kugira Tour du Rwanda nziza kurusha izabanje ibaze ko ni hamagaza hano kuri Radio Rwanda nkabideklara tujye kugira Tour du Rwanda ya mbere nziza kurusha izabanje zose so ubwo rero nabasaba ko badukurikire abazaba bari muri Kigali ejo ni kwa gatandatu bazabe baje ku mihanda hirya no hino mu gihugu tuzabe duhari Nyabugogo tubafitiye agashya ku munsi wa nyuma mbese abanyarwanda baze dushyigikira igare twakire wakoze cyane kwitabira bwana Bigango Valentin vice president muri Ferwasi umunsi mwiza ni nuko dusoje urubuga rw'imikino gahunda za Radio Rwanda zikomeze zibanogeye.